yari amaze igihe arwaye cyane. Ubwo rero ngo bari baramuvujije byaranze. Nanjye niyo makuru menye aha ngaha. Ubwo rero nk'umuntu w'umusaza wabaga kumukwe ngo ni se w'umugore. Ubwo yarebye ahari buriya abasaza ba kera n'abantu b'intwari banga kwandavura. Buriya aravuga ati aho kugira ngo nsige wenda nsenyeye abana reka nigendere gitware. Nuko nguko nanjye numvise. Amakuru y'urupfu rw'uyu musaza wari utuye mu mudugudu wa Juru mu kagari ka Mukina mu murenge wa Kimihurura mu karere ka Gasabo yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere, aho uyu musaza ari mu kigero cy'imyaka 80 y'amavuko. Bamwe mu baganiriye na BTN TV bahamya ko uyu musaza ngo yabaga kumukwe we, aho yasanzwe yimanitse mu giti cy'ipera. Abaturage bavuga ko uyu musaza ngo yari amaze igihe arwaye, bakaba bakeka ko ngo yaba yanze kurushya umukwe we kubitewe n'igihe yari amaze yivuza ngo akaba yafashe uyu mwanzuro benshi bagaye. Ntabwo amakuru yahanari inyaza, turaturanye ariko sinagendaga muri uru rugo. Ntabwo nabimenya, namubona agatambutse gutya, nzi ko ari se w'uyu mumama wawe. Nta bindi nzi, amakuru ye nzi ngo yari afashwe najya, ntabwo nabimenya. Nabaye ahangaha, nze gukora ahangaha, nkorera ahangaha n'Abashinwa, nze ahangaha numva nti hariho umubyeyi umusaza wimanitse ahangaha twede. None mu gitondo nta muntu wabaye yemererwe kugira ngo yinjiyemo, tubera aho ngaho tureba ngo kubigenze niko bibaye nta kindi. Ni ibyago twaje gutabara, twumvise amakuru y'umusaza wa wimanitse mu mugozi yabaga ku mukwe we, kandi tuzi neza yuko yari afashwe neza nta kibazo yari afite. Yamenyekanye mu rukerera bamaze kubyuka basanze yimanitse kuri nta kababaro. Nyine si y'umuntu yivana muri iyi si, kandi Imana ifite ubushobozi bwo gukura umuntu mu isi we akivanaho, urumva byoroshye. Birababaje, biteye n'agahinda, ni n'igikorwa kigayitse. Uyu hari umuturage wanjye, ndi umutwara sibo, inkuru bayimbwiye nanjye numva irambabaje. Uyu musaza nta kibazo yari afitanye n'uyu muryango, ni ukuvuga ngo umwe uriya musaza apfuye yari ari ku mukobwa we, bivuga yari amufashe neza. Ahubwo amakuru ahari ni uko we yirambiwe ashaka gusoza urugendo rwe, atagombye kurushya abavandimwe, kubera ko ubundi yagombaga kuzasubira kwa muganga ku itariki 18 niyo marandevu yari afite yo kwa muganga. Noneho rero ngo ejo ajya mbere y'uko akora kiriya gikorwa ahamagaye abahungu, njye wari uri kuri tere avugana nabo, ndetse umwe wari wamujyanye kwa muganga aramubwira ati rero nataye irangamuntu twarayibagiwe. Ndamubwira ati muzehe humura, irangamuntu ndahamagara umuforomo azayinzanira. So ubwo bahise ko nyine bumva bagiye kumva, bumva mu gitondo nyine bumva umukobwa umusaza mushiki wabo arabahamagaye arababwira ati umusaza yapfuye, kandi yapfuye yimanitse yiyahuye. Ni inkuru ibabaje iteye n'agahinda, buranira confession basize mu muryango. Musaza gutinyuka gufata icyemezo nka kiriya, akajya gushaka ikiziriko akakigura akakizana akagerya yurira urwego mwabonye ahantu mbese yaramanitse. Ahantu yaramanitse kugira ngo umusaza nk'uriya w'imyaka 85 yurire ajye kwishyiramo ikamba, urumva ni ibintu biteye agahinda rero byandenze. Ni umusaza rukomeye, ni umusaza abanaga n'abasa n'abantu neza. N'ejo mbese ibyamubayeho nimugoroba nari namuciyeho hano asuhuza, ambaza ati se muyobozi amakuru ati ni meza. Ndamugana se muzehe wavuye kwa muganga ati ntabwo mperuka, twagiyeyo twavuyeyo. Nuko umusaza rero ndikomereza ndigendera. Twifuje kuvugana n'umukobwa wa nyakwigendera ndetse n'umukwe we, bararuca bararumira kubera yuko batifuje ko itangazamakuru ryakabaye ritangaza aya makuru.
Kumurango wa telefone tuvugana na Dr. Murangira Thierry umuvugizi w'umusigire w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB yavuze ko batangiye ibikorwa by'iperereza umurambo wajyanye muri Rwanda Forensic Laboratory bigamije kugira ngo hamenyekane niba ari ukwiyahura cyangwa ari ikindi. Iperereza rirakomeje kugira ngo icyateye urupfu rwe kigaragare. Umurambo wa nyakwigendera wahise ujyanwa ku bitaro bya Kacyiru kugira ngo hakorwe isuzumwa ryimbitse hamenyekane nimba ariwe waba yiyahuye cyangwa se yaba yamanitswe muri iki giti cy'ipera. Ubundi ibizava mu iperereza tukazabibatangariza mu makuru yacu ataha. Ubwo urwego rw'ubugenzacyaha RIB buzaba bwemeye kudutangariza ibyavuye mu iperereza. BTN TV mu murenge wa Kimihurura mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi papi. Imirimo y'iyubakwa ry'ikiraro cya Nyabugogo mu karere ka Nyarugenge hazwi nko kwa mirimo irimo kugenda igana ku musozo wayo. Mu gihe abahakoze imirimo itandukanye yaba bagize uruhare mu kwiyubakwa ryacyo ndetse n'abahatanze ibikoresho bo bakomeje kurira yo kwarika ngo bitewe n'uko baje kwamburwa na rwiyemezamirimo watsindiye isoko akarihabwa n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali. Ubwo twageraga aho ikibazo kiri twahasanze bamwe mu bakozi bahazindukiye baje kwishyuza harimo abahakoze harimo ndetse n'abahatanze ibikoresho mu iyubakwa ry'iki kiraro barimo gukora igisa nk'inama. Ubwo twahageraga byatubereye ikibazo cy'ingutu kwinjira kugira ngo tube twabasha kuvugana n'abafite ikibazo kuko abashinzwe umutekano ku marembo y'ubwinjiro bwari gukorerwa kino kiraro babanje kutubera ibamba. Nubwo nyuma mu buryo bugoranye twaje kugera aho iki kiraro kirimo kubakirwa. Umwe mu bashinzwe imirimo y'iyubakwa ry'iki kiraro yatweruriye avuga ko nta kibazo bafitanye n'abajye mu ibikoresho ndetse n'abamwe mu bahakoze ngo kubera yuko ikibazo cyabo kizwi kandi kirimo kwihutishwa mu kugikemura. Iyo bajye mu ibikoresho tuvuga mu gihe tuzabishyurira kandi ibyo ni nabyo twamaze iminsi tunaganira. Niyo mpamvu mvuze ngo iyo hari umunyamakuru ugiye kuza kudusura barabitumenyesha akaza basanzwe banaza tukagirana ibiganiro byaba ari ibitekinike byaba ari ibibazo nk'ibyo ngibyo tukabiganira ariko ku icyo kibazo ntabwo kiraburirwa igisubizo. Barigiza nkana wenda wababaza kuko sinyakubahamagaye ariko ntabwo kiraburirwa igisubizo ni nabyo twariho turi kuganira none aha ngaha ntabwo birahurirwa igisubizo kuko nanabaje ese ni koko bamwe bamwe bakugiye kugura gase ni mu muhamagaro umunyamakuru bamwe nitwa Tevani Sisi ngo bamwe se kugira bigende gute murumva ngo turaza kuganira ngo turushaho kuza kuganira ngo bitewe n'ibyo twumvikanye uko bihagaze muri make kugeza iminota igisubizo ntikirabuka nta nubwo biritwa ngo barambuke kuko bazi procedure tujya tunyuramo ushobora kuba si ngombwa turi kuganira turacyanakora turi mu kazi. Abavuga ibyo barabeshya kugeza uyu munota kazu twari twabura igisubizo cyo kubishyura hano ntacyo mpa version yanyu ubwo nawe ndabamfata version yacu nuko ntabwo bambuka. Aba bahatanze ibikoresho baruciye bararumira nyuma yo gushyirwaho iterwabwoba rikomeye bavuga ko uraramuka avuganye n'itangazamakuru ngo atazigera yishyurwa n'amafaranga yababerewemo. Abahakoze imirimo itandukanye bo bavuga ko bashobora kuduha amajwi ariko amashusho yabo tukayahisha nubwo nabo bitaje kubakundira bitewe n'uko twagerageje gushaka kubavugisha mu buryo bw'amajwi gusa. Nabwo bamwe mu bakora imirimo yo kubaka kuri kino kiraro bakagenda ku itangazamakuru kugira ngo bumve ibyo bano bavuga ko bambuwe bashobora gutangaza. Mu buryo bugoranye uyu wemeye kuduha amajwi yatubwiye ko bahangayikishwa n'uko ugaragaje ikibazo cy'uko badahembwa mu itangazamakuru afatwa agafungwa ngo kubera yuko iyi kampani ari y'umupolisi kandi ukomeye ariyo mpamvu batinya kugira icyo batangaza mu buryo bweruye. Biterwa n'uko ubwoba iyo ubikoze baranagufunga. Akazi twakoze nako twakoze dutsindagira umuhanda ari imashini nini ya kompagiteri itsindagira hari aho ibitabasha kugera ku kiraro twebwe badutuma imashini ngo tuzizane kandi imbere badutumaga imashini bahitaga batwishyura. Tumaze amezi abiri tudahembwa barabatubwira kuwa kabiri kuwa gatatu iyo minsi igashira icyumweru kikaza ukwezi kugashira amezi abiri yose agashira. Rero twebwe n'itangazamakuru twaryegereye kugira ngo ribashe kutwishyuriza amafaranga bahora batubeshya baturimo ibihumbi
180 byose by'imashini. Ba nyiri mashini baba badugira nabi bakatwima n'akazi ngo nagwazongera kuduha imashini. Twashwanye n'abakire bacu bumva ngo ubungubu nta n'akazi tukibona. Abase barimo kubaka iki kiraro ni bantu ki ku buryo babafungisha? Umuntu uri kubaka iki kiraro ni umupolisi afandi. Yagufungisha kuko nama mbere byarabaye. Ikibazo cy'aba rwiyemezamirimo bambura abo bakoresheje mu bice bitandukanye ntago aribwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru. Dore ko ari n'ikibazo kigeze kugarukwaho n'umukuru w'igihugu nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, agasaba ko bano ba rwiyemezamirimo bakagombye kuzajya bafatirwa ingamba bakishyura abo bakoresheje, ariko kugeza amagingo n'aya iki kibazo kigasa nk'aho cyaburiwe umuti. Turacyagerageza kuvugana n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali kuri iki kibazo kugira ngo twumve icyo bagiye gufasha abantu batanze ibikoresho muri iki kiraro, ndetse na rwiyemezamirimo ubwo aremera kugira icyo dutangariza tukaba turabagezaho mu makuru ya Chata BTN TV. Mu iyubakwa ry'ikiraro cyo hanyabugogo hazwi nko kwa mirimo mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge, Ndindahiro Valensi Papi. Yaramaze igihe arwaye cyane, ubwo rero ngo bari baramuvujije byaranze. Nanjye niyo makuru menye aha ngaha. Ubwo rero nk'umuntu w'umusaza wabaga ku mukwe ngo ni se w'umugore, ubwo yarebye ahari buriya abasaza ba kera n'abantu b'intwari banga kwandavura, buriya aravuga ati aho kugira ngo nsige wenda nsenyeye abana reka nigendere gitware. Nuko nguko nanjye numvise amakuru y'urupfu rw'uyu musaza wari utuye mu mudugudu wa Juru mu kagari ka Mukina mu murenge wa Kimihurura mu karere ka Gasabo, yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere, aho uyu musaza ari mu kigero cy'imyaka 80 y'amavuko. Bamwe mu baganiriye na BTN TV bahamya ko uyu musaza ngo yabaga ku mukwe we, aho yasanzwe yimanitse mu giti cy'ipera. Abaturage bavuga ko uyu musaza ngo yari amaze igihe arwaye, bakaba bakeka ko ngo yaba yanze kurushya umukwe we kubitewe n'igihe yari amaze yivuza, ngo akaba yafashe uyu mwanzuro benshi bagaye. Ntabwo amakuru yahana ari inyaza. Turaturanye ariko sinagendaga muri uru rugo. Ntabwo nabimenya namubona agatambutse gutya nzi ko ari se w'uyu mumama wawe. Nta bindi nzi. Amakuru ye nzi ngo yari afashwe najya, ntabwo nabimenya. Nabaye aha ngaha, nze gukora aha ngaha, nkorera aha ngaha. N'abashinwa. Nze aha ngaha, numva ntihariho umubyeyi umusaza wimanitse aha ngaha twede. None mu gitondo nta muntu wabaye yemerewe kugira ngo yinjiyemo. Tubera aho ngaho tureba ngo kubigenze niko bibaye, nta kindi. Ni ibyago twaje gutabara. Twumvise amakuru y'umusaza wa wimanitse mu mugozi. Yabaga ku mukwe we, kandi tuzi neza yuko yari afashwe neza, nta kibazo yari afite. Byamenyekanye mu rukerera bamaze kubyuka basanze yimanitse kuri. Nta kababaro nyine si y'umuntu yivana muri iyi si, kandi Imana ifite ubushobozi bwo gukura umuntu mu isi we akivanaho. Urumva byoroshye, birababaje, biteye n'agahinda. Ni n'igikorwa kigayitse. Uyu hari umuturage wanjye, ndi umutwara sibo. Inkuru bayimbwiye najya numva irambabaje. Uyu musaza nta kibazo yari afitanye n'uyu muryango. Ni ukuvuga ngo uriya musaza apfuye yari ari ku mukobwa we, bivuga yari amufashe neza. Ahubwo amakuru ahari ni uko we yirambiwe ashaka gusoza urugendo rwe, atagombeje kurushya abavandimwe, kubera ko ubundi yagombaga kuzasubira kwa muganga ku itariki 18 niyo marandevu yari afite yo kwa muganga. Noneho rero ngo ejo ajya mbere yuko akora kiriya gikorwa ahamagaye abahungu, njye wari uri kuri tele avugana nabo, ndetse umwe wari wamujyanye kwa muganga aramubwira ati rero
nataye iranga muntu twarayebagiwe ndamubwira ati muzehe humura iranga muntu nza ndahamagara umuforoma azayinzanira so ubwo twahise ko nyine bumva bagiye kumva bumva mu gitondo nyine bumva umukobwa umusaza wabo mushiki wabo arabahamagaye arabaga ati umusaza yapfuye kandi yapfuye yimanitse yiyahuye ni inkuru ibabaje iteye n'agahinda buranira confession wabasize mu muryango musaza gutinyuka gufata icyemezo nka kiriya akajya gushaka ikiziriko akakigura akakizana akagerageye hama yurira urwego akamwabonye ahantu mbese yaramanitse ahantu yaramanitse kugira ngo umusaza nkuriye yawe imyaka 85 yurire ajye kwishyira mu ikamba urumva ni ibintu biteye agahinda rero byandenze no musaza rukomeye no musaza abanaga nabasa nabantu neza nejo bese ibyamubayeho nimugoroba nari namuciyeho hano asuhuza amaze ati se muyobozi amakuru ati ni meza ndamugana se muze yavuye kwa muganga ati ntabwo mperuka twagiyeyo twavuyeyo nuko musaza rero ndikomereza ndigendera twifuje kuvugana n'umukobwa wa nyakwigendera ndetse n'umukwe we bararuca bararumira kubera yuko batifuje ko itangazamakuru ryakabaye ritangaza aya makuru ku murongo wa telefone tuvugana na Dr. Murangira Thierry umuvugizi w'umusigire w'urwego rw'ubugenzacyaha ribu yavuze ko batangiye ibikorwa by'iperereza umurambo wajyanywe muri Rwanda Forensic Laboratory bigamije kugira ngo hamenyekane niba ari ukwiyahura cyangwa ari ikindi iperereza rirakomeje kugira ngo icyateye urupfu rwe kigaragare umurambo wa nyakwigendera wahise ujyanwa ku bitaro bya Kacyiru kugira ngo hakorwe isuzumwa ryimbitse hamenyekane nimba ariwe waba yiyahuye cyangwa se yaba yamanitswe muri iki giti cy'ipera ubundi ibizava mu iperereza tukazabibatangariza mu makuru yacu ataha ubwo urwego rw'ubugenzacyaha ribu buzaba bwemeye kudutangariza ibyavuye mu iperereza BTN TV mu murenge wa Kimihurura mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.